ni sifa hiyo usambo n'ubujura. Mwanaume ukifika nyumbani ugomba kuwaza umugore bite amakuru wiriwe gute, kuna chakula nami kuna chakula ese wariye yakubye ko ari alhamdulillah ushakwaja abana bariye, ariko hari umugabuza gusa ufite sinzi uburyo twabivuga igisahiranda anakuja naomba chakula se akakibiryo akarya byose nyibuke yuko nimbo umugore yariye cyangwa se abana bariye. Uyu mugore ati ngo umugabo wanjye niko kuni yarameze ngo yasabaga ibiryo cyangwa se ngo ni wa muntu wazaga gusa kinjira akakibiryo ibiryo ngo byose akabirangiza ngo yananywa ngo ibinyobwa byose yakabirangiza. Wa idha taja'a iltaffa ngo niyo yabaga ari igihe cyo kuryama amaze kurya ngo yaragendaga geta yizingira mu shuka yose akajya mu nguni. Wanaume wengine wako na tabia za kimaajabu, wako na tabia za kimaajabu. Akishamaliza kula ageta yiryamira niyo zizishingano zo namenye yuko umugore ari ku ruhande aho ngaho akeneye kea cyangwa se akeneye umuntu umuganiriza cyangwa se akeneye umuntu umuba hafi cyangwa se umukoraho. Niyo mpamvu muri aha twabonye waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha, ijoro ni ukugira ngo abantu batuze. Ufite umugore kubera icyo wamurongoye kubera icyo wazanye umugore, hari haja cyangwa se hari ibintu aba agukeneyeho. Ntube wa muntu gusa kumva yuko umugore ari uwo kuza kugira ngo agutekere gusa, la, ibi ntabwo ari byo bintu umuntu arongora cyangwa se bituma umuntu arongora, la, hari inshingano umugabo aba agomba kugira mu rugo. Ugomba guhera umugore, ugomba kumwambika, ugomba gukemura haja ziwe. Iyo tuvuze haja haranumva ngo haja ni ukumwambika no kumwigisha cyangwa no kugira no kumugaburira, la, hari izindi haja ziba zaramuvanye iwabo. Iwabo yararyaga, iwabo yarambaraga, ariko hari ikintu cyamuvanye iwabo atabonaga yaje gusanga. Uyu mugore rero wa gatandatu yabyaye abandi bagore ngo umugabo wanjye ngo iyo aje ngo ararya ibiryo byose akabimara, ngo yananywa ibinyobwa byose akabirangiza, ngo niyo agiye kuryama idha taja'a iltaffa ngo nta nubwo andeba ahita yizingira ku ruhande. Wala yuliju lkafa liya'lama albatha ngo nta nubwo ngo nibura ngo yirengagiza ngo aseseke ukuboko kwe ankureho amenye agahinda mfite. Mara nyingi tukutoa izi darsa tuba tubibwira cyane cyane abagabo bafite abagore babiri cyangwa batatu. Hari igihe ushobora kuba ufite umugore cyangwa se abagore babiri ukaba wakemura ibibazo byawe ku mugore wa mbere ku buryo umugore wa kabiri ukaza uje kurya ngo ni ukuryama kuko bakubye yuko ugomba kujya ubagabanyiriza iminsi, ariko wagera mu rugo ntugire icyo ukora. Iyi ni dhulma uba ukorera umugore wawe, ni dhulma kubera yuko mu bikorwa umugabo aba asabwa kuri ba bandi bafite abagore babiri uba ugomba gushyiramo wadirifu baina ya wake zawe, uba ugomba gushyiramo ubutabera. Nimba uyu nguyu umuhahe inyama ntukamuhahire inyama, nimba ahanga uryamye umunsi umwe nahantu ukarya umunsi umwe, nimba ahangaha kitendo cya ndoa unakifanya nahantu ugakora kitendo cya ndoa. Lakini kwenye kitendo cya ndoa ahanga ushobora kuba wakubita dutanu, ariko ahanga hauna wewe uwezo ibindi ntabwo, ariko ukagomba kumekinga shuwa yuko haja cyangwa se ibibazo bye cyangwa se matamanio wayakemuye. Ubuyungi ni byo bita wadirifu cyangwa se ubutabera. Na mpamvu mutume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama muri hadithi avuga ngo man mala ila mraatihi jaa yawma alqiyama wa shiqquhu mailun, ngo wa wundi uzabogama afite abagore babiri ariko akabogamira ku gice kimwe ngo uyazaza yawma alqiyama ijosi rye riberame, iki ni igihano azahabwa kubera yuko atashize ubutabera hagati y'abagore be. Rero uyu mugore wa gatandatu agahinda yari afite yavuze ati ngo umugabo wanjye araza iyo ageze mu rugo ntabwo nganiriza azasaba ibiryo gusa, yamara kwaka ibiryo akabirya byose cyangwa se anakura chakula cyote akakirangiza, yanagera no ku binyobwa akabirangiza byose ngo twagire igihe cyo kuryama akizirika mu ishuka akajya ku nguni ngo nta nubwo ngo aseseka ukuboko kwe amenye ikibazo mfite. Ikibazo afite anga ni ukuvuga ngo ni ikibazo cyo gukemura haja z'umugore aba akeneye uko umugabo amukemurira. Ni byiza kuba aya masomo twayamenya. Mara nyingi wanawake wanapiga kelele cyangwa se barasakuza ngo ntabwo tujya twigisha abagabo mu bijyanye n'uburyo bagomba kubanira abagore babo, lakini leo alhamdulillah nubwo turi kubyigisha abagabo babimenye, ariko ni amasomo cyane cyane tugomba kumenya uburyo ki tugomba kubanira abagore bacu.
kugira ngo natwe atajya kutuvuga hanze nk'aba bagore 11 uburyo bicaye baravuga ati uyu munsi nta na kintu na kimwe tugomba guhishanya hagati yacu usibye yuko uyu munsi tugomba kuvuga amabanga y'abagabo bacu yaba meza cyangwa mabi kicyo kiganiro Aisha radiyallahu anha yagiranye na mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam uburyo bamwe mu bagore wanataibika cyangwa se bahura n'ibibazo bafite abagabo kwa umuntu wabo na yuko ari umugabo yambara makaruvati yambara n'amakostime cyangwa se amakoboyi n'amakanzu ariko ntacyo akora mu rugo ntacyo amaze cyangwa se kwa umugabo nanone yaba ari muremure afite ibigango akora sport akora gym ariko akina kitwa kwenye kitendo cha ndoa afanye kazi ariko akumva yuko ari nta kibazo mu gihe iyo ari umugore udafite ubwo bushake uhita uvuga ati ngomba kurongo umugore wa kabiri ariko ntutekereze kuri mugenzi wawe uyu mwana w'abandi nazanye umukobwa sana waze no mutana mzee ko na miaka 60 akajya kurongo umwana w'imyaka 18 hana nguvu meno yarashize amenyo yavuye ugomba kujya utekereza kuri umukobwa w'abandi kunzanye umukobwa w'abandi ufite imyaka 18 ese nzagerageza cyangwa se nzashobora kuba nake mu bibazo afite ese nzashobora kuba namuhaza cyangwa nukumuzana mu rugo kumugira kistati gusa ibi ngibi ntabwo byemewe ubundi muri hukumu cyangwa se mu mategeko yo kurongora mbere na mbere umuntu arongora afite ubwoba yuko yagwa muri zina icya kabiri iyo umuntu adafite ubwoba yuko yagwa muri zina bamwe bamenya bavuze yuko atari itegeko kuba umuntu yarongora nk'umuntu w'ikiremba umuntu w'ikiremba ntabwo yemerewe kurongora kubera kurongora umwana w'abandi kandi utazakemura ibibazo bye ntabwo umuntu w'ikiremba yemerewe kurongora bigaragaza yuko nawe mu gihe waba uzi yuko udafite imbaraga zo guhaza umukobwa w'abandi cyangwa se uwo mugore ugiye kurongora ni byiza yuko wamureka aho kugira ngo umuzane mu rugo apfane agahinda nk'uyu mugore wa gatandatu uburyo yaganirije abandi bagore arabye ati umugabo wanjye ngo ni igisahiranda anakunywa n'amaniza n'inkunda akira nakula n'amaniza kila kitu yajya kujya amakizi ngamubiri ukagira ntacyo bimubwiye ngo kabone ngo kugeza ngo nubwo atanaseseka nibura n'akaboko ngo ankoreho basi yumve n'ubushyuhe bwanjye yumve ibibazo mfite nanone wa mugore wa gatatu yavuze ati umugabo wanjye mashallah iyo agaragaye hanze babona yuko ari umugabo uko imara ufite imbaraga arakini twagera kuri cya kitendo hakuna kitu ngo ndatinya ngo nindamuka mvuze intengeze ngo akazumva ngo ashaka kuba yagira gute yamitaraka ngo ariko ngo nanone guceceka kwanjye ngo nceceka mfite iki agahinda hari abagore babayeho gutya anaogopa nikimwambia mme wangu ntabwo ibikorwa ntabwo mpaza anaogopa leta mwirukana ngo amugore urindaya ngo abimenye gute nanone ati ngo nakwicara cyangwa se natuza ngo nkapfana agahinda ngo ariko abantu babona umugabo akajya ngo ni wa mugabo ukemura ibibazo byanjye mu nzu kandi nta kintu na kimwe akemura anagomba gutinya Imana subhanahu wa ta'ala kandi bakagira ihsani kandi bakagira n'ubu muntu mu gihe wumva yuko icyo gikorwa utakibasha kubera icyo ujya kwishyiraho imizigo una miaka 60 70 umugore waraguhagije bana bakirana na mtu wako umoja nukajye gushaka abana bato sisi wavijana wadogo kuna saa tunakosa wachumba wazee wameikana mizigo wa mugore akaguca inyuma kubera yuko abona kudakemura bya bibazo akajya kwishakira twa dusori dukora iki dukora akazi kandi byose byatewe nande nawe umugabo kubera ko utagira gutuzuza inshingano zawe nta masomo abagabo bagomba kugira gute kwiga bakamenya kandi bakabishyira no mu bikorwa.